Fabulous King, ibyangwe byo byihoreye, byo tube tubyihoreye, kuko n'ubundi cyangwe cyo ubundi barakuzi. Ahubwo twibwire ku bintu by'imbuga zanyu, we na Oliviston bimeze bite nyine? Tubwire ngo kuko twebwe turambiwe kubabona kuri TikTok gusa. Ese ni TikTok gusa mukoresha cyangwa ni YouTube? Bimeze bite? Mbwira. Ni ukuvuga ngo igihe kintu nabibwira abakunzi bacu, abafana bacu muri rusange, muri n'inshuti zacu, YouTube yacu ni Oliviston TV. Mugende mufollowinge, murebe amafilime ariho, murebe show zose ziriho, mwishime. Ni ukuvuga ngo uravuze ngo bakore subscribe, bakore share, ubundi ibintu byose na comment, ubundi ibintu byose namwe mubanemo neza no bakubite amashow. No kuri Instagram, bro, dufite Instagram nziza, ni Oliviston, harimo ibintu byinshi kandi bishimishije, mugende mwirebere. Ese icyo cyangwa wambaye bimeze bite? Ubundi gikorerwa he? Turabure kugira ngo natwe tumenye aha tuzajya twambara, bro. N'ubundi nta wundi wabikora, ni Oliviston. Afite imideli, afite agence y'imideli, yambika abasitari hano mu mujyi, barabizi. Reba ukuntu mba nsa. Cyakoza urasa neza. Ikigaragara cyo, Fabulous King, ni ukuvuga ngo ikintu bita ku cyangwa cyo ukitaho byatari, niyo mpamvu yayobyaga ziriya ndege. Abakobwa nicyo bagukundira. Mwene muze twirire show kuri izi channel zacu, twishime, mufollowinge, mukore sub ahantu hose, man. Muri kubategurira ikire mu gikoni cyanyu? Muri guteka iki muri iyi Ni ukuvuga minsi? ngo byibuze buri munsi turashaka kujya tubaha show y'umuriro, akavidewo kamwe cyangwa tubiri kandi twiza. Buri muntu azakuramo inama akunda, buri muntu azabonamo ibyishimo bye. Mwe muze twihuze turi benshi, mujye no muri comment mutubwire ati twabibonye, mudushyigikire. Ni ukuvuga ngo uravuze ngo bakwandikire, bakubwire muri comment, bakubwire ngo uko bakubona, ibyo mukora babibona gute, niba mubikora nabi mubivemo, mutange ikibuga mu gihe hari abagishoboye. Ni kuri kuvuga mbese. Ni ukuvuga ngo umukobwa uri bubikore bwa mbere, uwo niwe mpita ngira chérie. Ariko usa nkaho urukundo muri iyi minsi rurimo rurajojoba iwawe. Eh? Ushobora kuba ufite urukundo rwinshi muri iyi minsi. Umukobwa uri tayari we nanyandikire vuba vuba muri comment agishyushye, nanjye ntarabivamo, ko nibatinda ndaza kwisubira. Ubwo uravuze ngo nakagaruka na Oliviston TV na Fabulous King, bagumye ba following, bakora share, ubundi bakore Muze sub kuri tujye YouTube show, zabo, ubundi muze tujye show tujye show. Kigali. Muze tujye Kigali. show. Nubwo ndi mu WhatsApp bigo, Kigali, Fabulous King, muze Oliviston. twirire show kabisa.